Umwaka. Turi mu biki? Usanze Yuko turi nta mu biki? mafaranga. Izi nzoga muri kunywa byari kurangira gutyo gusa, byari kurangira gutyo gusa. Agashino ka nyoko. Itonde, itonde. Ndakumusengera. Urabona ukuntu asenyeye? Urabona ukuntu asenyeye? Si mu kabari. N'inzoga bangu. Uyu mugabo yaraje aje kutwubaka, urumva? N'undi muntu. Ntabwo yaraje. Kwisuraka, kwisuraka. Ku mafaranga yanjye. Urarakara mbaza njyewe umugore wawe Amafaranga mumaranye. bavuga ko uno mukobwa ari we wakoze n'umukobwa. Urumva? Njye- Ahubwo wowe. Urumva nawe, umva nkubwire, chéri, umva nkubwire wowe, uyu mugabo ntabwo ari ugusenyesha iwawe, ari mugura agacupa kugira ngo azabone kugira ute kutwubakira. Turi no kubiganira n'ibikoresho, hari ahantu yabibika. Bigana ahantu mu gikari. Mu gikari, ariko Abandi mbabonye bicaye hariya imbere. Nkubwire. Oya. Amfashe Umva nsambana ukuntu gahunda zimeze, amafaranga nananiwe no Kirayi. kuguramo Amfashe ipantaro, nsambana. nta n'ishati Byari naguzemo. Amafaranga tuba twapanze ko tuzaguramo Ubu ubutaka. agacupa. Warabyibagiwe nimba None wowe. Ibintu birabajomba, birabajomba. Uyu mani uri kumumena muri aya macupa. Wowe. Oya, seka. Umva nyine yasoma asubwa mu biro babanura asema kuri kwangiza ibintu by'akabari k'abandi, nawe ibintu burimo ase mana yanjye, reba kuri uri kwangiza ibintu by'abandi nyine, ese urabona uta. Yes, nongeye kubaha ikaze bakunzi ba Nowa 25 cyangwa se Nowa 250 magaze hano cyane. Mwagiye mubona inkuru zigiye zitandukanye y'ababyeyi cyangwa se y'umupapa n'umumama ngo bahawe amafaranga menshi biza kubabera byiza, ariko kuri ino nshuro naje ku bintu bitari byiza kuko bamaze kumbwira ko uwitwa wa mumama yaba ari mu kabari, ari yasohokanye, muri kumva n'urusaku rw'abantu baba bibereye mu kabari n'iki. Bamaze kumbwira ko bashobora kuba bari yasohokanye n'undi mugabo utandukanye n'uwo babanaga cyangwa se n'uwo bahanywe cyangwa baherewe rimwe amafaranga. Tugiye kujyaho tumenye ese bimeze gute, ese kuki yasohokanye n'uwo. Byose tubikurikirane kugira ngo tuze kugenda dusobanukirwa. Ngewe nyita Suvenini Smart Boy, mba mabaye umunsi ku munsi mbabaha amakuru yose yizewe. Umuntu wese unyeneye mpamagara kuri 0789271685, katugireho tumenye ese gahunda yawe imeze gute, byatewe n'iki, gahunda ari ni iyihe. Ubundi buri kimwe cyose namwe mugende mukibona hano kuri Nowa 250. Twagiye, cameraman, twagiye, nta gutinda, nta gutinda. Tumenye se ikibazo ni ikihe. Bamaze kumbwira ko bari kunywera hano inyuma mu gikari, mu tubingaro turi hano inyuma. Nshaka kumenya ese koko nibyo, basohokanye gute? Njye nababwiye ko amakuru yose ngomba kujya nyabaha, ni show after show, murabizi neza cyane. Ndebe bambwiye ko barimo hano, ngo umugabo yamufashe ari kumuca inyuma, ngo harimo na byumba n'amashambure, simbizi. Ubwo rero ntabwo nzi ngo bimeze bite, sinzi ngo ndi kumva n'akaruru, sinzi nimba namwe muri kubyumva, abantu banjye. Kandi murabizi ko njyewe ahantu hari akaruru cyangwa ahantu hahiye mba ngomba kuba mpari. Twende nawe uranzamuka inyuma. Bagiye. Bari gutongana kuko ndi kubona harimo amavide, ndi kubona amacupa menshi. Ngwino, ngwino, ngwino. None se ayo mafaranga hari ubwo usanze ndi kumwe n'abagabo? None se uyu mugabo, Mwese uyu mugabo mwari muri kuganira ibiki? Amafaranga, ko amafaranga baduhaye, Umva wowe, umutungo umva baduhaye. nkubwire, uyu muntu urumva yari ari kumwe na bagenzi be hano, baraza mbagurira agacupa, urumva? Baza kubagurira agacupa, bagenzi be nuko bagiye. Uyu nguyu arabizi neza ko yubaka, urumva, akaba akora n'ibintu by'amashanyarazi. Nari ndi kumwinginga kugira Hano byagenze gute, papa? Urumva? Umva ukuntu gahunda Umva zimeze. nkubwire wowe. Baduhaye umutungo wo kugira ngo twivane mu bukene, none umugore ndayamubitsa kugira ngo ntazayangiza. Aya ni amavide muri- Aya ni amavide biteretse bari bari Agenda nkwereye. Urumva, none umugore y'amafaranga yayazanye mu kabari, azanye mu kabari bari kuyinywera. Mwese Erekana uno mugabo ukuntu ameze guhera ku birenge. Ukuntu aje Reba naravuze ngo nzaguramo n'imyenda, none n'imyenda ntayo naguze, ipantaro wapi. None umugore ayamariye mu kabari kunywa. Uyu mugabo yaraje aje kutwubakira, urumva? N'undi muntu. Ntabwo yari Kwisuraka. Kwisuraka. Ku mafaranga yanjye. Urarakara mbaza njyewe umugore Amafaranga wawe bavuga ko uno mukobwa ari we wakoze n'umukobwa. Urumva? Urumva? Ahubwo Urumva kamwe. wowe. Urumva, na bagenzi be bagurira kamwe. Ntabwo rero bivuze yuko Umva nkubwire. Urumva? Wa kigabo, bimeze bite? Ugiye gusambana nawe. Wa kigabo, bimeze bite? Oya, ntabwo Reka manze ibyo ntabwo bice nabyemera, ibyo ntabwo nabyemera, ibyo ntabwo nabyemera. Wa mugabo we, umugore mwahuriye hehe? Twahuriye hano, ntabwo ari mu kabari. None se amafaranga Namutegeye. Amafaranga yanjye niwe unsengeye. Ikibazo mfite, ninde wasohokanye undi muri mwe? Jewe Njyewe urabona se baraje uyu mugore nimba ari umva nkubwire. Nyine ninde wasohokanye, ninde wasohokanye? Baguhamagaye. Umva Suri reka umunyamakuru. Utazimena. Ntabwo mbizi. Zose banyoye. Nimba twazinywe. Ndashaka kumenya ninde wasohokanye Uyu undi muri mugabo Njye njyewe wasanze namusohokanye, hano. ni umugore wanjye. Oya. Wowe umugore wawe. Oya. Yego. Ntabwo ndi umugabo, ntabwo njyewe uri Ni umugabo umugore wawe. Ntabwo uri umugabo wanjye. Ibi ntabwo biza koroha. Nari ndi kuguhitira ko Umva, uyu mugabo niwe unsenyeye, uyu mugabo niwe unsenyeye. Kubwira gusa. Uyu mugabo niwe unsenyeye, uyu mugabo niwe unsenyeye, uyu mugabo niwe unsenyeye. Wa mugabo, uyu mugore, Umva umva. nkubwire chéri. Eh. Umva nkubwire wowe. Uyu mugabo ntabwo ari ugusenyesha iwawe. Ari mugura agacupa kugira ngo azabone kugira ute kutwubakira, turi no kubiganira. N'ibikoresho hari ahantu yabibika. Bigana ahantu mu gikari. Mu gikari ariko. Abandi mbabonye bicaye hariya imbere. Nkubwire. Oya. Amfashe Umva nsambana ukuntu gahunda zimeze, amafaranga nananiwe no Kirayi. kuguramo Amfashe ipantaro nsambana. nta n'ishati Byari naguzemo, amafaranga twapanze ko tuzaguramo Ubu ubutaka. agacupa Warabyibagiwe nimba wowe None. warabyibagiwe. Chéri, uyu mugabo, umva uyu mugabo. Umugore wawe. Oya, wa mugabo, wa mugabo, Genza ni wowe make. unsenyeye. Genza make. Unsenyeye, Ntabwo yagusenyeye. unsenyeye. Ntabwo Uyu mugabo niwe yagusenyeye. unsenyeye. Ntabwo yagusenyeye. Njye ntabwo nagusenyeye. Genza make. Amafaranga arahari. Byakunaniye Yarayabikije, gutunga umugore bivuze ko wawe. yasesagura wowe. Ah, kandi uwo mugabo avuga ko yaguserukanye. Oya, ntabwo Yaguserukanye. yaserukanye. Kandi yatanze hano. Ubwo se byavamo? Ese ubwo gutonga nta kundi kuntu mwabyumvikana ariko mutarwanye cyangwa mudatonganye? Umva nkubwire. Icara hariya. Ntabwo nicara, amafaranga muyamaze ubusa. None umva nkubwire. Ubu urumva bizashoboka? Nimba udashaka ko wicara. Bizashoboka se wa Umva mugore we? nkubwire. Amafaranga ndashaka kugira ngo Ushake- nyabone. ushake Amafaranga ndagira ngo kunywa icupa. nyabone. Pfundura icupa nka ririya. Amafaranga ndagira ngo tunyabone, tuyagurire. Aragira ati ngo pfundura inzoga winywere musangire ahubwo. Oya, uyu mugabo aransenyeye, umugabo aransenyeye, uyu mugabo aransenyeye. Nikugura inzoga njye ngo nagusenyeye. Hari n'undi mugabo. Njye nta Umugabo makosa nakoze. Njye nkugura icupa Njye ngo nari nje nagusenyeye. kwica icyaka. Murana n'uyu. Wasize umugabo wawe, kuki mutazanye? Yari yagiye mu kazi. Yashakaga abakozi bo kutwubaka. Ko nkorera amashanyarazi hano, yaje kuntuma ngo nje kumukorera amashanyarazi. Kugira ngo twubake. Byagenze bite? Urumva? Ntabwo nabikoze. Tugure amasambu. None uzaba mu nzu itubatse. None se- Uzabyikorera urabishoboye. Oya, ndabariza inzoga, nimba twavuze ko tuzagura ubutaka, ni kubera iki mwaza mukitereka amacupa yose? Nazishyuye. Ndetse ubu nimba mwarabonye amafaranga menshi, kuba yakuramo tunari ikibazo. Fata inzoga upfundura. Amafaranga baduhaye ukuntu angana. Ah. Ya, angurire. Njye mva nk'ukuntu bimeze, uyu mugore we sibyo ari kuvuga ngo ni umugore we, ariko izi saha ni uwanjye. Oya se kandi. Ibyo avuga nibyo nese nimba basanganye mu kavumo Usanze turi mwaka. mu biki? Usanze Yuko turi ni mu biki? amafaranga. Asize inzoga muri kunywa, byari kurangira gutyo gusa, byari kurangira gutyo gusa. Agashino ka nyoko. Itonde, itonde. Oya, niwe unsenyeye, niwe unsenyeye. Kuri umugabo. Niwe unsenyeye. Ndakugusenyera ibi. Umva nkubwize. Urabona ukuntu asenyeye? Hano si Urabona mu ukuntu kabari. asenyeye? Si mu kabari. None n'inzoga bangwaga nazo arazimenye. Uyu mugabo, Umva nkubwire. atasenyeye, umugabo atasenyeye, uyu mugabo atasenyeye. Ibintu birabajomba. Uyu man uri kumumena muri aya macupa. Reba intambara uba wateye. Waretse kurwana nkawe uri Reba ibintu muba mwateye. kurwana uri Reba ibintu mutyaye. Agusenyera. Asenyeye wa mugore nawe ntabwo byo nawe ntabwo byavamo, Usanganye nande? nawe ntabwo byavamo. Usanganye nande? Aya mwayereka, aya. Umva nkubwize ukuri. Reka uri kwangiza ibintu by'akabari kabari. Nyine reba wikwangiza ibintu. Nyine wikwangiza ibintu. Ngo reba ukuntu wihindura. Reba bino bisa, reba kamera. Reba nk'ahantu babigeze. Reba nk'aya macupa ukuntu bakugize. Mwagiye ibintu muba murimo ni ibiki? Chéri, mbabare amanagura. None se iyi marker sibyo najya kwandikisha hariya kuri diriya design. Kongera gufata amacupa. Sinshaka kongera kugira no macupa. None tubigenze Nyine reba ibintu Mwabibonye, ari kumanagura batabana, ari kumanagura batabana, ari kumanagura batabana. Jewe rero mumbabarire. Sarive, ano meza yashyire mu nzu. Kuki umanagura? Uramanagura mutabana. Mumbabarire. Uramanagura mutabana. Muri kubyangiza. Uramanagura mutabana. Kandi akakuba- Wa mugore we, taha uje mu rugo, taha uje mu rugo. Agaswera mama. Oya, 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 taha uje mu rugo, taha uje mu rugo wa mugore we, taha uje mu rugo. Aratagushwana. Taha uje mu rugo. Ako uri guteza. Taha uje mu rugo. Ntabwo ari njye. Taha uje mu rugo. Ndetse mugabo. byari ko ntabwo twari twaserukanye, uwo mugabo Ariko ariko ngarabasanga. Azagajya dukora iki? Yadusanze mu kabari. Naje mu rugo. Naje mu rugo uriya mugore, uriya mugore naje mu rugo, naje mu rugo, naje mu rugo. Sha, umva de n'amaraso yavuye mwa. Reba kuri umuhinde. Naje mu rugo. Se uransenyeye se, aransenyeye. Turize twigendere. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Jya wite ku mugabo wawe, uri kwita ku Umugabo mugabo. se yabaye iki? Kakomerekeje umuntu w'abandi. Ntabwo akumenya. Ntabwo nta, ntabwo nta. Taha uje mu rugo, uriya mugore nataje mu rugo. Wa kigabo. Uzabona. Ngo Ntayo uzabona. ngo gwiki? Ntayo uzabona. Wa kigabo. Taha uje mu rugo rero. Avuye muri ayo macupa mwabantu. Taha uje mu rugo. Aba baturanyi Uje mu rugo. sibyo? Taha uje mu rugo. Kandi nagaterura n'itafari. Oya, ntabwo nshaka kumurwana. None kiri Reba ibyo bisaba wikoreye. Kuko Byashoboka. Byashoboka. Uyu mugore ntabwo akiri uwawe. Ngo gwiki? Ahubwo nanjye Wa mugore we, nigendere. Jya mu rugo, jya mu rugo, jya mu rugo, najya mu rugo. Ya, mumbabare nimurwane pe, mumbabare nimurwane, mumbabare nimurwane. Njye ndashaka mworoherane. Nimba wowe wabonye umugore wawe, wafashe umugore wawe wowe mugataha n'umugore wawe akagukundira, mukareka ibintu by'intambara. Reba murebe ibintu mukoze usibi ni ibintu bizima. Umva. Ibi ni ibintu bizima. Taha. Aka gashino ka Babarira, wikwegera amacupa kandi nibyo bitutsi. Mbabara, witukana, iyubahe, uri umuntu w'umugabo, iyubahe, urumva? Iyubahe brother, iyubahe. Umva nkubwire. Ibyishimo birahenda ariko uyu mukobwa ntabwo bivamo. Babarira, wikanajya muri aya macupa, dore wasinze. Mfasha utaha. Ntabwo nasinze. Kabona tugiye gucyura uno muntu. Urankundira basi ujye mu rugo. Nanyweye nimba uyu mugabo we aramutahisha amujyana hehe? Ino urankundira ngo utegere moto utahe. Njyewe ndamanza sibyo nandi kumwe. Umva nkubwize ukuri sibyo, sibyo? Njyewe uyu mugabo sibyo, uyu mugore ntabwo nzi nimba ari uwe. Ari ibintu mwakoze se cyangwa ibindi mujya mukora bikomeye wowe Ntabwo namwishyuye. Wamwishyuye iki? Turararana ariko nta kintu twari twakora. Ziriya nzoga niwe wazishyuye se? Bivuze ngo wowe urashaka kumufatirana kubera inzoga. Ubu nkawe uransebya kuzi neza ko nakuguriye, urumva? Nkawe ufite iki? Urangura ndi umugabo, njye ndi Ufite iki? umugabo. Ahubwo se sibyo kuba nagusindisha? Si ubona aya mavidewo Mwenda wawe yose? uri- Wowe wanyishyura. Ya shati. Akira n'ibyawe. Ambara, ambara amazi. Ahubwo we nakugura. Ambara tugende mugure n'utunini hano kuri farumasi tukamura ano maraso areke kuza. Warangurira, wowe ufite iki? Reba ibintu mwamwituyemo kweri. Ndabari umugabo kugira ngo atsenyere, ndabari umugabo kugira ngo atsenyere. Aje kugusindisha. We nawe ukomeretse. None ngo Njyewe ngize ntabwo nkomeretse, ariko reba ari amacupa bari banyweye. Buri urumva Nawe sibye kuza uteza intambara, wigeze ubona hari ikibazo cyari kirimo? Umva nkubwire. Oya, oya. Umva nkubwire. Umugabo Ahubwo umugabo ntabwo rwose. Suzi ko mbyibutse. Ntabwo byavamo rwose. Umva nkubwire agashino ka nyoko. Ajya witukana ka. Umva nkubwire. Reba abantu mwamugena, abantu batukana ibyo bitutsi urumva wowe. Ntabwo nagendanye nawe, we yansanze mu kabari. Nimba uyu ni umugore mwarasezeranye? Ni umugore wanjye, ni umugabo wanjye. Nimba ari umugabo wawe uranyihakanye? Ntabwo, ariko twari turi gusangira nk'umugore n'umugabo. Ego, ubwo urangurutse noneho. Aye, ngo yishyura ya Umwenda we urihe? Umwenda ko bawe bawuguhaye Wa urihe? mwenda Dore we. akira. Iki kintu cyari gihari. Nyine akira, ese umwenda wawe si nguyu? Fata umwenda. Uyu nguyu. Nyine dore ambara, ndebe ukuntu usa. Aha, reka nambara. Urankundira njye ngutegere moto utaha. Ibyo umugore wanjye nasanga bimeze gutya ubwo Ufite undi mugore se? Njyewe naje gusambanya indaya nta mugore mfite. Njyewe isi yaza jari Umwenda indaya. ni umweru, we wambaye impindurizi. Ahubwo ewe. Oya, seka. Umva nyine yasoma asubwa mu biro babanura. Asema kuri kwangiza ibintu by'akabari k'abandi nawe ibintu burimo ase mana yanjye, reba kuri uri kwangiza ibintu by'abandi nyine. Ese urabona utasaze man? Urabona utasaze? Ntabwo urongera kwiga. Urabona utasaze? Reba amavide y'abandi urayamenagura, reba niba utangiye kumenagura. Urabona ibintu urimo ni ibiki? Yarasaze. Ese urabona utari kurengera? Ntago nasaze. Urabona utari kurengera? Ntago nasaze. Niyo mpamvu namushakaga mu rugo iwanje, n'ubundi agabwa yararushenye, kandi n'ubundi mu mutwe ameze nk'utuzuye. Nde ntabwo nagushakaga. Ahubwo hari umfatiye. Ntabwo nagushakaga iwanjye pe. Ehe. Nayo nguha. Intebe yawe. Nayo nguha. Kwangiza ibintu by'abandi. Ntabwo dusanze mu kabari. Wese ndeba wambaye n'umupira uhinduriza. Umupira nambaye, umupira ni wambaye. Nuko hariya gutya, sibyo? Yaradusanze turi mu Reba nk'ibyo kabari. bisebe byose ucitse hejuru. Koko yaneye igisebe, si yaneye igisebe, si wabibonye? Nabibonye. Yego, uragira ngo nkore ibindi ki? Oya, nta nshaka kumurwanya. Wa mugabo. Ndabona wowe ugifite ubwe. Oya, nta ntebe nguha. Wa mugabo rwose. Umva. Yego. Wowe ko wabonye ko ibintu uko ibintu byagenda. Yego. Kwitaha ibintu bikagenda neza. Wowe ushaka iki? Umugore wawe ko yagiye. Umugore wanje yagiye, ariko rero reka nkubwire wa mugabo, ntuzagaruke iwanjye rwose, ndakorohereje, ntuzagaruke iwanjye. Cyangwa yasanze iwanjye. Oya, amakuru nanyazi ko n'ubundi mwahagagwe musangira. Akaza hariya n'undi muntu. Ukavuga ngo uraje, uraje ngugize gutya. Umva nkubwire. Murwana mupfa abagore kweli. N'abagore Ni boro. ukuntu bangana, eh? Ni boro. Buriya nyuma ya ziranzo hagukurikiraho iki? Ahubwo Kuri iki n'iki? Bandira inzoga. Eh? Bandira inzoga. Indo ziri ha. Uyu iki kigabo. Ndaziri hari wowe uzimenye. Ko abagore iyo abagore bari abake, abagabo bari abake. Wabibonye buriya uriya mugore wanjye. Mwebwe muri abake. Uriya mugore wanjye rero nzamushobora buriya. Ko nawe ngo ujye umuca inyuma. Nawe ujye umuca inyuma. Ntabwo aramfata, ariko nje ndamufashe. Ako nawe urabikora. Wamufashe ari gukora ibi, ari Ndamufashe kwiba. musangira. Intebe kamerama iyi none uyincungire. Ziriya nzoga n'undi muntu wari Mwasangiraga undi muntu wese. Urebe ukuntu barushije mukwicarana. ubwenge. We yigendeye. Yigendeye. Muri guterana amagambo mu muhanda. Ari ahubwo arahagana he? Ushobora gutegera igare ugataha. Uranyemerera? Igare. Utaye rikugeze mu rugo. Igare. Uranegera moto. Moto se ndayikura he se? Icara hano. Uramuca ngahe? Iyi se ni Garuka. Oye ngiye. Ako wasaze. Ariko wasaze. Ndetse nk'ubwo umukoresheje impanuka. Nk'ubwo umukoresheje impanuka. Niko. Reka mfatire igare ngende. Ye baba we. Kamerama, kanda tukigendera. Reba ibintu akoze. Amavide aramenaguye, intebe arashwanyuje, hari ahantu tuhasize. Tuhasize umwanda uteye ubwoba. Mbega intambara z'abagabo basinze we. Mw'abantu mwe, ntabwo biba byoroshye bakunzi ba Nowa 250, duhura n'akazi katoroshye, duhura n'ibintu byinshi biteye ubwoba. Katubonane ubutaha, nanjye byandeze nta kindi narenzaho, bye bye.